singikunda ukundi, ibyo nkunze n'ibinkundira, aho kunkunda birampunga bikigira gukungika kure, gukunda ikitagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Iki ni igisigo cyasizwe n'umwami w'u Rwanda Yuhi III Mazimpaka mu gahinda kenshi yari atewe n'urupfu rw'umuhungu we Musigwa yanakundaga cyane. Yari amaze kumwicira amurashe umwambi mu cyica amutsinda mu marembo y'ibwami. Si ibyo gusa kandi kuko uyu mwami Yuhi III Mazimpaka ubwo ari we watumye Nyiramubyara Umugabekazi Nyamarembo yiyahura. Ariko kandi nanone ngo yari azwiho kugira uburanga ntagereranywa, ari mwiza cyane ku mubiri, akaba intwari, azi gucuranga bikomeye, akaba umuhanga n'umuhanuzi, azi kuvuga Ikinyarwanda neza cyane byongeyeho umusizi. Kimwe mu bisigo Nyabami yasize cyabaye rurangiranwa ni iki cyitwa Singikunda ukundi, aricyo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro. Njye mugiye kubana Ndirumva Valens. Yuhi III Mazimpaka ni mwene Mibambwe wa II Gisanura na Nyirayuhi III Nyamarembo. Yimye ingoma nyuma yo gutanga kwa se mu 1642. Yari atuye ku ijuru rya Kamonyi, aho niho hari umuturirwa we. Uwo ni mu mudugudu wa Juru, akagari ka Nkingo, umurenge wa Gacurabwenge, akarere ka Kamonyi, intara y'Amajyepfo, ahahoze ari muri Rukoma. Yuhi III Mazimpaka ngo yari afite inzu ndende yitaga umuturirwa. Ngo yatanze inshingano yo kubaka iyo nzu, yari iy'amagorofa 3 akozwe mu biti birebire kandi bikomeye. Iyo nzu ngo yari yubatswe mu buryo buzwi nka etaje. Binavugwa ko ari umunyarwanda wa mbere wari utuye mu nzu yubatswe muri ubu buryo buzwi nka etaje. Yuhi III Mazimpaka ngo yari mwiza cyane ku mubiri, akagira uburanga ntagereranywa, afite igikundiro muri rubanda ku buryo wasangaga buri wese afite icyo avuga kuri ubwo buranga yari atunze. Ibyo byanatumye aba umwami wa mbere w'u Rwanda wabaye ikirangirire kubera ubwo buranga bwe. Gusa ngo yari afite bene se bandi babiri b'impanga bitwaga Rubibi na Ruyange. Nabo ngo bari beza cyane ku mubiri, bakagira uburanga buhebuje, bakaba abana b'imico myiza kandi bakagira ikinyabupfura kitajorwa. Nabo kandi ngo bari bafite igikundiro muri rubanda, dore ko bari n'abana b'umwami, ku buryo wasangaga abantu bose batangarira ubwo buranga bwabo. Ubwo bwiza bwabo rero bwaje no kugusha ishyano ibwami, ubwo rubanda bagendaga bahwihwisa, nuko amagambo yabo aza kugera ku Mugabekazi Nyamarembo, nyina w'umwami Mazimpaka, bati: umwana wawe ni mwiza, ariko rwose Rubibi na Ruyange bo baramurusha rwose. Nuko Umugabekazi Nyamarembo bimutera ishyari kuba umuhungu we atari mwiza cyane kurusha bene se kandi ari umwana. Umugabekazi we yifuzaga ko umuhungu we ari we wenyine wavugwaho uburanga muri rubanda. Nibwo rero Umugabekazi Nyamarembo asabye basaza be n'abagaragu be ba hafi kureba uko bamukiza izo manga. Nuko bategura umugambi mubisha barawunoza wo gutegura umuhigo, nyuma bakaza kwiciramo za manga Rubibi na Ruyange. Nyuma bakaza gutaha babeshya ko bishwe n'inyamaswa z'inkazi bagiye ku muhigo. Niko byaje kugenda rero, uwo mugambi mubisha urakurikizwa, Rubibi na Ruyange bicirwa mu muhigo, binagirwa ibanga kugeza bashyinguwe, umwami Yuhi III Mazimpaka atamenyeho n'ijambo. Nuko hashize igihe rero, kubera ivuzivuzi rya bamwe muri ba bagaragu ba hafi b'Umugabekazi Nyamarembo, baje kubyigamba by'urupfu rwa za manga. Nuko biragenda bigera no ku mwami Yuhi Mazimpaka. Umwami Yuhi III Mazimpaka iyo nkuru mbi yaramushenguye, agira agahinda kenshi. Gusa ntiyashoka ayibwira nyina umubyara Umugabekazi Nyamarembo, ngo kuko ari we yari umugambanyi mukuru. Nuko abanza kureshya nyina bimushuka, amubwira ati: dore nabuze abavandimwe banjye b'impanga Rubibi na Ruyange, kandi nibo bamaraga irungu rwose. Njya mbona mu bakono mugira abana beza cyane kandi b'imico myiza, ugenda unoranyirizamo benshi beza b'imishishe, baze babe hano ibwami, bajye bamara irungu bananye bageze agenda ko bavandimwe banjye. Nuko Umugabekazi Nyamarembo arishima cyane, aragenda gutoranyiriza abana beza b'abakono n'abakonokazi b'imishishe arabazana, kuko yibwiraga ko ubwoko bw'abakono ari bwanakomokagamo nyine bagiye kurushaho kugira ijambo ibwami. Gusa ntakamenye ko Yuhi Mazimpaka yamaze gutahura ubugome bwe kera. Nuko hashize iminsi mike, ba bana bose b'abakono n'abakonokazi umwami Yuhi Mazimpaka arabatanga baricwa. Nuko Umugabekazi Nyamarembo agira ishavu ryinshi biramuyobera, niko kubaza umuhungu we Mazimpaka ikibimuteye. Mazimpaka amusubizanya agahinda kenshi ati: dore wanyiciye abavandimwe nakundaga cyane, kandi nawe urabizi ko nta mwana w'umwami upfa amaraso ye ntahorirwe. Ubwo rero nanjye nagombaga gutanga abana b'abakono bakicwa morera amaraso y'abana b'umwami. Ntibyagarukiye aho gusa kandi, kuko yahise atanga itegeko ry'uko bashaka buri mukono wese ahari bakamwica. Nuko barabahiga barabica mu gihe kingana n'amezi 2, ababashije guhunga bagahunga. Nyina umubyara Umugabekazi Nyamarembo abibonye ishavu n'agahinda biramwegeka, kuko yabonaga bene wabo b'abakono bapfira mu maso ye, kandi ari ntacyo afite yabikoraho. Nuko asaba umuhungu we Yuhi III Mazimpaka kunamura icumu mu bakono bari basigaye babeho, ndetse n'abari barahungiye kure bongere batahuke.
Gusa ngo umugabekazi yari afite akana gato ka kisengeneza ke yarahishe atinya ko Mazimaka nakazakica. Nuko Mazimaka aramubwira ati, ese ko wahishe mwisengeneza wawe wagize ngo ntago nzabimenya? Mukuri mu rwisho muzane dore nunamuye icumu. Nuko umugabekazi ajya kugakura mu rwisho arakazana, gusa asaba Mazimaka kukagirira imbabazi kuko yagakundaga cyane kandi kari gateye imbabazi. Nuko Mazimaka akigakubita amaso abaza umugabekazi ati, harya kano kana wambwiye ngo uragakunda cyane? Umugabekazi ati, yego rwose ndagakunda, ukagirira imbabazi kagomba kurokoka. Nuko Mazimaka aramubwira ati, nanjye abo wishe narabakundaga cyane, Bibi na Ruyange bari beza cyane nkanjye, iyo nabarebaga banyibutsaga data, kandi iyo nabarebaga batumaga niyumvisha uburyo isura yanjye isa. Nuko rero umwana nawe agomba gupfa kugira ngo ishavu waneye nawe rikugereho. Niko guhita akora inkota mu rwubo atayisogota wa mwana mu gituza aramwica. Umugabekazi abibonye ishavu n'agahinda bimwuzura umutima, niko kwegura ya nkota nawe ahita yinjiza mu ijosi agwa imbere y'umuhungu we. Byabaye amakuba akomeye, gusa ngo nta kundi byari bugende kuko umwami yategekaga guhorera amaraso y'abana b'umwami byanze bikunze. Byari amahame n'imigenzo atagombaga kwirengagiza. Icyakora ngo iryo tanga ry'umugabekazi byatumye noneho Mazimaka yunamura icumu ryunamuye, n'abakono bari barahungiye hirya no hino arabareka baratahuka. Iryo tanga ry'umugabekazi kandi naryo ryabaye imbarutso y'iteka rikarishya umwami Yuhi III Mazimaka yaciye ko nta manga zizigera zongera kuvukira ibwami ukundi, ko mu gihe bibaye umwami akabyara impanga zigomba guhita zicwa ako kanya kuko zabaye imbarutso yo kwiyobora k'umugabekazi, nk'uko tubisanga mu gitabo cy'amateka cyanditswe na Alexis Kagame mu 1972 ku ipaji yaho 126. Umwami Yuhi III Mazimaka avuga ko yanagiraga ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, gusa ngo iyo yabaga yasomye ku rwagwa nibwo amakaburo yaganguraga ibintu bikarushaho kudogera. Amakaburo ni ibisazi by'abami. Urupfu rw'umugabekazi rero rwamushenguye umutima bikomeye, guhera ugatangira kujya yiyahuza inzoga akazinywa bugeze kandi ku kigero gikabije. Uko kunywa inzoga ku kigero gikabije byaje gutuma arushaho kuremba, cya kibazo kirakura cyane, amakaburo yarushaho kugangura. Rimwe umuhungu we Musigwa yanakundaga cyane yaje kumusura, akigera mu marembo Mazimaka akimukubita amaso ngo amwikanga nk'umujura. Yikoza mu nzu agarukana umuheto we, aratamika aboneza ku muhungu wamuhamya mu cyicamutsindo mu marembo y'ibwami. Ngo nyuma agaruye akenge nibwo yibutse ko yiciye umuhungu we yanakundaga cyane, nuko agahinda karamufatisha avura imwuzura umutima, niko kwikingirana mu nzu iminsi 3 yigunze, asohokana igisigo cye yise Singikunda ukundi. Nyuma yo kwicira umuhungu we yanakundaga cyane noneho uburwayi bwe bwararenze. Binavugwa ko ubwo burwayi bwe bwo mu mutwe aribwo bwabaye n'intandaro y'urupfu rwe. Umunsi umwe rero arimo arambagira hejuru ya muturirwa w'amagorofa 3 warubatse mu buryo buzwi nka etaje, yitegereje urutare rwari munsi yawo, nuko yibwira ko ari amazi y'ikiyaga. Yigiye imbere asa n'usatira rwa rutare, abari bamuherekeje ntibamenye ibibaye. Bagiye kubona babona arasimbutse nk'usimbukira mu mazi, yikubita ku rutare ashenjagurika amaguru. Abagaragu be n'abiru bahise bamwihutana kugira ngo atagwa ku kamonyi, bityo hakaba umuziro ku bandi bami bazamukurikira. Kuko umwami w'u Rwanda yaziraga gutura cyangwa kunyura ahaguye undi mwami imbere ye. Ubwo yatangiye kurwaragurika bimugeza no ku rupfu rw'aratanga mu 1675. Urwo rutare umwami Yuhi III Mazimaka yasimbutseho rwiswe Gatumwa kuva icyo gihe. Umusezero w'uri Kayenzi ahabaga imisezero y'abami bitwaga ba Yuhi. Aya rero yaramwe mu mateka twabakusanyirije y'imvano y'igisigo bita Singikunda ukundi. Ubutaha tuzareba igisigo Singikunda ukundi nyirizina. Nshimiye cyane mwe twabanye kuva ku ntango kugera ku musozo w'ikiganiro, mukomeze guhumeka imiyaga y'amahirwe.